impungenge ndazifite nubundi kwambuganye n'itangazamakuru n'ibyo bya bindi nyine nubundi bingarukaho ariko nyine kwa ko bivuze ubugira ngo namwe muzankore ubuvugizi isi yose bimenye n'abaturarwanda babimenye isaha n'isaha nafungwa n'anapfa ubuzima bwanjye buzabazwe tagayo uyu ni Nyandwi Jean Marie Vianney utuye mu karere ka Gasabo ho mu murenge wa Kinyinya mu mudugudu wa Giheka urimo uratabaza nyuma yuko akomeje kwitwa umujura na bamwe mu bayobozi b'inzego zibanze muri aka gace nk'uko asobanura iby'iki kibazo cye ikibazo ufite dukorera ihohoterwa n'umugabo bita Tadeyo afatanije n'ushinzwe imibereho myiza w'iterambere ry'abaturage rishingiye kwitoteza ryo kwitwa ngo mujura akanshyira ku mboga z'imitekano ngo ndi umujura kandi mu myaka amaze na n'ubu ngubu nta kintu nta dusengera muri leta nta dusengera ku mudugudu avuga ko njyewe ngo ndi umuntu ngo utega abantu nkabambura amatelefone ngo nkabashikuza amashakoshi kandi mu myaka 13 maze ahigeka nta muturage wajya kundeba ku mudugudu cyangwa ajya kundeba kuri polisi ko ndi umujura ariko intandaro bikava ku makuru natanze y'inzoga z'inkorano natangiye amakuru izo nzoga zikamenywa nyirawo kabari akaba anteze ubu ngubu ushinzwe umutekano kugira ngo amparabike akomeza asaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya kugira ngo ashobore kuba yarenganurwa ngo dore ko n'umutekano ukomeje kugeramirwa ikimutiza umurindi byatangiriye nubaka mfite icyangombwa ashaka kuza kongera akaraswa ndabimwima ibyo ngira ngo byararangiye ni ukuvuga ngo bamukuramo mu mudugudu akajya gukorera ahandi tukagira amahoro n'abaturage bose bigeka twa dufite amahoro ariko iyo agarutse nta buringane nta mahoro tugira mu mutekano nkabasaba inzego bireba yuko bakumva ikibazo cyanjye cyo kwishinganisha kuko isaha n'isaha mvuga nti yazamamagariza imodoka bakanjyana igikoni nk'uko yabyanditse nandikiye inzego bireba ngize ku kagari banga kunsinyira bagakomeza abandirenga nkaba nasaba ko mwankorera ubuvugizi igihe hari ijambo ngo ndahamagara CID wabona nk'ikintu ugiye kuvuga kitajyanye n'imiyoborere y'igiheka wagira ngo urakivuga bagahita gushyira ku rutonde ngo uyu ni umujura imodoka ikaza ikagupakira bakakujyana igikondo niko kwishinganisha ubu uwo mugabo kubera amakimbirane dufitanye ashobora kuza akafata nk'imyaka bita mu rugo iwanjye yarangiza agahamagara ngo ndi umujura nk'uko yambwiye ati nzakorera raporo mpamagare CID ikujyane igikondo ntamenyesha inzego bireba ko ndamutse ngize ikintu mba ubuzima bwanjye bwazabazwa uwo mugabo Tadeyo ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'inzego zigiye zitandukanye z'uyu murenge wa Kinyinya ndetse n'iz'akarere ka Gasabo n'ibyadushobokera ikibazo cy'abaturage badahuza ibitekerezo byabo na bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze nagari bwo bwa mbere kigaragaye dore ko no mu minsi yashize nabwo muri uyu mudugudu abagera kuri 6 baje gushyirwaho ibyaha by'uko ari abajura bakaza gutwarwa mu kigo gishyirwamo inzererezi cyo kwa Kabuga ukaba wakibaza igihe iki kibazo kizakemukira bikakuyobera iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kinyinya ariko abantu nk'abo ngabo impamvu bajya kubafunga nini yamara ukwezi akagaruka sinzi impamvu uyu muhungu ni nyamugara muri sosiyete nyarwanda niba mukura mu bantu nyakuburaswa akavaho kuko n'ubundi kibazo gishyize mu bindi birabura ni ruhuru rigabanya umurenge wa Nyarugenge n'umurenge wa Muhima yombi akaba ari imirenge yo mu karere ka Nyarugenge aho bimaze kumenyekana ko ahangaha hari mu ndiri z'ibisambo ngo kuko abaturage badahwema kuhamurirwa amatelefone ndetse abagore bakanatwarwa ibikapu mu gihe baba bateze moto dore ko hari na zebra crossing iyo abamotari bahageje bagabanyije ngo bahita bacikuzwa n'ibi bisambo hano hari abajura no muri crossing zebra iyo abamotari batwaye abantu ujya kuboneka abona barazi bashitse barirukanse birukanye mw'iyo ruhururu ni igihe kirekire barazi bambura bakirukangiramo ugeze niho yambuye umuntu umwanga nyine yirukangira muri icyo cyobo nanone ejo mu masaha atatu hari umugore yayishikuje telefone ari kwambuka nyine ahita ayijyana mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu nibwo hari umuturage wari uturutse Nyabugogo yerekeje mu mujyi wa Kigali ngo nawe akigera muri izi zebra crossing haza umusore ahita amwambura telefone yari arimo kuvugiraho nk'uko nyir'ubwite yabidutangarije ari mu kanya mu masaha yine amazina yitwa Baganineza Jean Paul yari nzamutse nturutse ko Nyabugogo cyane mu mujyi none ngibuka hano muri kaburimbo ndi gutera intambwe ngo nambuke nubwo umuntu ashyiguye telefone yirukagana kuri mwe yari yagiye ndamusanga turaharwanira andusha imbaraga ko hari umusore ahita yinjiramo
agenda muri rigori imbere sinongera kumubona Uyu wambuwe telefone akomeza avuga ko yababajwe nuko nyuma yuko yambuye iyi telefone yabashije gukirana n'iki gisambo hari umudaso ngo yamusaba ko yamufasha kugira ngo iki gisambo kitabacika ngo akamusubiza ko ngo bitari mu nshingano ze ahubwo ikibazo hari na bamwe mu nzego z'umutekano ibintu by'urutoki ubu n'ababibamo batazi inshingano zabo ndaguha urugero nubwo akiyambura hari umudaso w'umudamu ndamubwiye ngo wamfashije hamwe ngo ibyo ntibimurebe nibaza ibyo yaba ashinzwe ibindi birancanga urumva rero ni ikibazo gikomeye n'umuntu witwa agashinzwe umutekano ariko ushobora kumubwira ngo ntabaraka kugira ngo ntibimureba nacyo biragaragaza za ntege nkeya za bamwe mu bagize inzego z'umutekano si bose aha abaturage bafashije polisi kujya muri iyi ruhurura kugira ngo bahige bukware iki gisambo badutangarije ko bageze muri iyi ruhurura ngo inzira zikabyara amahari ngo kubera yuko basanze harimo inzira zirengeje eshatu njye nari mvuye Nyabugogo ngeze ahangaha numva umuntu w'umugabo arimo aravuga ko bamwibye telefone ndangije ndavuga ati reka tumuhe ubufasha tugerageze turebe ko icyo gisambo twagifata nibwo nahise ntangira kwinjiramo mu kwinjiramo noneho twamushaka twamubura twifatanyije n'abashinzwe umutekano kuvuga ngo twaza kumufataho biragoranye gusa turacyagerageza gufatanya n'inzego z'umutekano kugira ngo turebe ko ntacyo twakora ariko nta cyizere gihari abaturage bavuga ko hari icyakabaye gikorwa mu rwego rwo kugira ngo ubujura bumaze kuba umucoho kuri iyi ruhurura bube bwabasha gucika nafata ukuntu amafosi ameze inari inzira enye ziri muri noza ziri muri no fose bagenda batambikamo abaferabuzi bafunze nyine nicyo cyakorwa naho ubundi abajura bo birakazi none si ko bagiyemo bakaba bamaze nk'amasaha abiri bakaba bamubuze muri aba baramubona ntabwo byakoroha gusa umuti ni umwe kuko ejo bahakiye umuntu telefone mu gitondo nyine umunsi mu gitondo bahakiye umuntu telefone n'ubu ngubu mu kanya nubwo mu kanya bahashyira indi telefone urumva umuntu amaze kubigira akamenyero ahubwo ibyiza wenda bakomeze bashakisha ariko bagerageze ukuntu bafunga ano mayira arimo hano hasi aho ngaho ni ukubafatira ingamba umuntu bakaba bashyiraho n'ibyuma ku buryo umuntu atacengeramo ngo bishobore murakoze cyane nuko hakabanje gushyirwaho irondo ry'umwuga ryambaye sevi ku buryo bajya bakurikirana umutekano w'abagenzi batambuka ndetse n'uyu muntu kubera ko amaze kumenyekana cyane abenshi barimo bavuga ko bamuzi igihe bikabasha gufatanya n'inzego z'umutekano agafata kugira ngo usibye kuko naza akabura telefone azatwara ubuzima bw'umuntu mbese intekerezo aho ushobora gutwara telefone ngo nimufatane ngo bari kugutera icyuma ikibazo si telefone ikibazo ni kamere z'abantu zo gushaka gutwara ubuzima bw'abantu ngo nakiri hano hantu niba mu cyumweru abantu bashobora kuba bataka ari batanu batandatu hari ikibazo kandi ngira ngo abenshi numvise banamuza ba hano maze kubibwira n'abantu nka batatu kuko nababwiye uwo ari we barambwira ngo ahora yicaye aha ngaha igihe cyose aba ahari ubwo rero nasaba inzego z'umutekano mu by'ukuri nibashyiremo imbaraga ariko abantu nk'abo ngabo impamvu bajya kubafunga nini yamara ukwezi akagaruka sinzi impamvu uyu muhungu n'undi mugore muri sosiyete nyarwanda niba mukure mu bantu nyakuraswa akavaho kuko n'ubundi kirazi gishyize mu bindi birabura umuntu akwiye gupfa ni ukujyana kiruta icyakuweho mu rwanda nyine ntakunda ariko umuntu we ntakwiye kubaho ubwo twakubukaga hari ku isaa sita n'iminota itandatu inzego z'umutekano zari zigikomeje guhiga bukware iki gisambo dore ko na bamwe mu baturage bashimangiraga ko ari umuntu uzwi ku mazina ya Rukara ngo kandi asanzwe yicara aha arindiriye abo yakwiba BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi ni bamwe mu banyeshuri biga kuri groupe scolaire Gatoki iherereye mu karere ka Gatsibo bavuga ko ngo kuwa kabiri ubwo basozaga ibizami bahise bataha ariko bagataha amasaha yo gutaha ataragera ibyatumye kuwa gatatu mu gitondo bagaruka ariko ubuyobozi bw'iki kigo bubafatira igihano cyo kubima ikizamini cya mu gitondo ubundi baza kubaha ikizamini cya nimugoroba bamwe mu banyeshuri baganiriye na BTN TV basabye ko imyirondoro yabo yagirwa ibanga yari kuwa kabiri dukora ibizami bibiri icyarimwe mu gitondo ikigoroba tora nta kizami dufite turataha bukeye tugarutse batwima ikizami ngo kubera twatashye amasaha atageze
akajya tubwira ngo tugiye guhimana ngo twaramuhimye turatangwa na wagiye kuduhima twagumyeyo kigoro ikindi bara ikindi kizamira kidu batwimye kizamira cyahisite baduhiye kigiswaye bakomeza bavuga ko iki gihano bahawe ngo kitari gikwiye ahubwo bakavuga ko ngo bari bakwiye guhanishwa ibindi bihano bitandukanye bitarimo kubimikizami twumvaga baduha nk'ikindi gihano tukagikora kuko abanyeshuri barakosa n'undi bakaduha ibihano ntabwo twumvaga yuko batwimikiza harimo gusibira no kugira amanota make nuko hatukorera ubuvugizi kaduhikiza mu gushaka kumenya byinshi ku miterere y'iki kibazo twerekeje muri iki kigo maze tugezeyo umuyobozi adusobanurira ko ari byo hari bamwe mu banyeshuri ngo batabashije gukora ikizami ariko nanone yemeza ko byaturutse ku kuba abo banyeshuri ngo batari bari kubarizwa mu kigo abanyeshuri bamaze gufata ifunguro rya saa sita aho kugira ngo bagwe mu ishuri basubire mu masomo y'ikizamini bari bukore bafata umwanzuro wo gutaha ubuyobozi bw'ishuri butabizi ikizamini koko ntibagikoze kuko nubu ntabwo bari gukora ikizamini badahari bamwe mu babyeyi bagatangaza ko ndetse n'abamwe mu banyeshuri ko impamvu batakoze ikizami ari nk'igihano bahawe kuko batorotse ishuri ibyo byo hari aho bihurira ntabwo ari igihano kuko ntabwo bari bahari bashobora guhabwa amahirwe bakaba bagikora yewe Umuyobozi w'ishami ry'uburezi mu karere ka Gatsibo ari Hassan Ngamije yemeza ko iki kibazo batari bakizi ariko nanone akavuga ko biramutse bibaye byabaragahoma munwa dore ko yatangaje ko ngo agiye gukomeza kubikurikirana. Ibyo byateganyijwe iki gihano n'ikirimo wanda abatama batageze hari ibihano bateganyirijwe ariko biba birimo biba muri Reformatoire de l'Intérieur z'ishuri. Ariko muri Reformatoire de l'Intérieur z'ishuri ndahamya na Sedekani yuko icyo kwima abandi ikizamini batagishyiramo nta muntu rwose ubakibwiwe no ku murenge ntabwo akirahagera kuko kugera ubu ngubu uwo ku murenge nta makuru yampaye wenda kuba baramugezeho nanjye ubwanjye ntibangezeho n'umuyobozi w'ishuri ntiyambwiye ko cyabayeho ubwo rero bibaye byarabayeho byaba ari agahoma munwa gusa ndabikurikirana namenye ukuri kwabyo ariko porosantaje nene nuko byo bitashoboka yuko abana bakemwe ikizami abanyeshuri batangaza ko umubare w'ababujijwe gukora ikizami bagera mu ijana mu gihe ubuyobozi bw'iki kigo bwatangarije BTN TV ko abanyeshuri batabashije gukora ikizami kuri uyu munsi ari abanyeshuri bagera kuri 50 Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo